n'abakorera shitani n'abinyuriramo bakayikorera ntibafite amahembe, ntibafite umurizo, nta n'ubwoya bufite, ntibafite ikarita, nta n'ubwo bafite ijiri. Nabo ni Bibiliya bakoresha, ni Yesu bakoresha, ni Imana bakoresha. Ubwo rero ariko twe mubwiriza turarengana. Murarengana se muri inka? Imana si bare murekada, ntago murengana. Ujye utinya ikintu cyatumye Imana itakugira inka. Kera ufata umwanzuro wo kujya gucuruza amagi. Wari ubitewe n'iki? Na situation. Wonaga nta wundi mwanzuro mu mujyi. Wonaga nta yindi washobora. Kuko si umuntu yabonetse arumwigisha gucumbagira. Kumugani se wavunika umuntu abikagusaba ngo munyigishe ukuntu ncumbagira nabo. Iyo ubuzima ubuzima burakuriyanta situation navuze ngo imibereho ubahagazemo. Abantu benshi ashobora kuba ngo buriya buzima sinabubamo. Nuko ufite ubwo urimo uri gukompeyaringa nabo. Wagusuzugura akagusuzugura agasuzuguro akaruta ko basuzuguye Yesu. Ushaka kubahwa nkandise. Hako umuntu ushaka icyubahiro kirute cya Yesu wazuraga bapfuye, ubwo ubundi uwo nuwahe? Ahubwo umuntu uzasohoka ngo kuko yasuzuguwe bamwitege. Ahubwo se udasuzuguwe wabura umukozi w'Imana. Oya utaranabaye umwana ntabwo uzaba umubyeyi. Si icyo. Utarabaye umwana mwiza ntuzaba n'umubyeyi mwiza. Ntibishoboka numva Imana iguha umugisha, ndumva navuge nikora hano uko turi muri corona. Utarabaye umwana mwiza ntabwo uzaba na Yesu birimo ubundi bwenge. Iyo ari we wakiriye. Sinzi icyo mvugaho ni buryo. Niyo mpamvu umuntu wese Imana ihamagaye ikakubumba nabyo ni ishuri. Iyo imaze kukwibumbira ngo ikakunyuza ngo mwifeza ngo uvemo ngo bwizahabu, ikakunyuza mu ruganda 48 muri Yesaya 10 ngo ikakwicurira uvanamo icyo kuvuga. Ntuzavanamo France wenda biturutse ko ibyo wiga gatari cyo, ntuzavanamo icyongereza uzajya kukiga nyuma, ntuzavanamo ariko yaguha icyo uvuga. Mu kukubumba ikubumbisha ibyo uzaha abantu, kandi yari ibyawe atari ibitirana, kuko kuri ubu baranabitira. Yari ibyawe atari ibitirana, ubikurikira yumva hari ibyo wavanagamo byamufasha. Inshuti zacu mwese abadukurikiye muri uyu mwanya ndabasubije cyane, turi ku masaha y'umugoroba i Kigali. Namwe amasaha murimo muze kugira ibihe byiza. Yari Twikuzo Emmy, Imana yarampamagaye nanjye nisanga mu muhamagaro. Ubona ntarahamagawe niko kuri. Muyobozi wa church yitwa Israel. Okay. Uvuga Israel neza nk'umuntu wabaye. Nuko nyine washumba sitorero rikitwa Israel nukayemanirwa kurivuga. Representative. Ndi representative wa Israel. Bosherere. Wari wamusura mu itorero ry'ijado. Azaza ejo bundi. Ntabwo arantumira. Ushobozwa byose na Kristo imbaraga. Kuki watekereje iryo zina se? Ni wowe visionnaire w'iri torero Israel. Ngewe. Byaturutse kuki? Kwitwa Israel ho kwabyiswe n'Imana. Imana uko yafashe Aburahamu ikamuvana muri Uri y'Abakaludaya ikamugeza i Kanani, igafata Yakobo ikavunja mu izina Israel, nta kishingiye ishaka kwigaragaza, kabikora gutyo. Natwe niko yadusanze iduhira iryo zina. Ubwo twitwa Israel, dore tubyita The Holy Israel Church. Israel Church. Mama Charlene, turi ubwoko bw'Imana nk'abandi. uba ufite itorero? Yego. Wowe yitwa Yuda, yitwa iri? Itorero ryanjye ryitwa Mama Charlene Official. Yitwa Mama Charlene Official. Ariko irindi
ni iryo muri ADEPR ariko ryo nigenga wale ni mu mashanire ni ofisi ADEPR kera bakivuka babita ngo mwembe abapeni wacu hari akadini kitwaga gapene abapene bagiraga akagoma k'uruhu bagahonda wabonaga abantu ba kera bafite ivugabutumwa ritoroshye aho wasangaga abantu ba kera usanga bavuga bati noneho babafunge babakubite ivugabutumwa rya kera wasangaga bakubitwa nibyo ryari n'ivugabutumwa iry'uyu munsi ni iki mbona rigenda barivangamo ikintu ni mubyara w'ivugabutumwa none kuko ivugabutumwa ryo hambere ndavuga ubundi ivugabutumwa rikenera ibintu bibiri iry'uyu munsi riburamwo icyo kintu kimwe ivugabutumwa rikenera ibintu bibiri rikenera icyo bita umuhamagaro cyangwa icyo nakita ishyaka nkoresha ishyaka kuko nicyo twavuga ishyaka ry'umurimo w'Imana rimwe Kristo yavuze ngo ishyaka ry'umurimo wa data ari inyamunda noneho iki kintu bita ishyaka uno munsi ishyaka ry'umurimo mu murimo w'Imana uyu munsi risigaye rigoye kuribona n'umuntu kuko ishyaka ry'umurimo nicyo kintu cya mbere Imana ibenguka ni ukuba ufite ishyaka ry'umurimo ukagira ishyaka rero ikintu bita ishyaka ni icy'ingenzi rero nta muntu wabashaga gukora umurimo mbere nta shyaka ryawo agira ubu nibwo ndi kubibona ariko ubundi in the beginning mu ntango nta muntu wajyaga muri uyu murimo nta shyaka ubu nta shyaka bagifite hoya barimo siduciyeho iteka ishyaka rirahari ariko ni bake ubundi umurimo w'Imana ukenera ishyaka ugakenera n'ubumenyi ese pase kiraho umurimo w'Imana ni iki ubundi umurimo w'Imana ni imirimo umurimo w'Imana ni ikintu kigari umbajije ngo umurimo w'Imana ni iki ni ikintu kigari kuko niyo wazakora samari impamvu mvuze ngo kiraba ikintu kigari nuriya muntu ubasha kubona uri kwa muganga nawe ari mu murimo w'Imana noneho nuhita umbwira ngo impamvu nkoresheje ngo ni ikintu kigari nuko iyo bavuze ngo abakozi b'Imana bumva bafashe Bibiliya gusa niyo mpamvu nkoresheje iyo mvugo ariko nusoma uwo bita Kuro Yesaya 45 bahere kuri 44:28 ivuga ngo umukozi wanjye nimikishije amavuta Kuro yigeze afata Bibiliya ngo abwirize oya nusoma uwo bita Nehemiya yigeze aza ku musozi w'idini ngo abwirize oya bakoreraga ku misozi yindi isanzwe bari ku musozi wa government ariko iyo uri ku musozi wa government muri ya misozi ukaririrwa ukaba ku musozi wa guverinoma ariko Imana yakureba ikabona uri gukora ibyo usabwa gukora ubu uri ku murimo w'Imana mbone nshatse nanavuga yuko kandi nabyo biririyo umwuka wera nuzura nsengera umuntu na muganga yawe niwo abasha kuzura kugira kubage bice babashare umwanditsi yaranditse ngo mu bibya yagiye kubiyongoza imwe zigwa ku kara ariko rero ndi umunyamakuru njye ntabwo nuvuga butumwa ni nk'iyavugaga zaguye ku kara n'izaguye hariya hanyuma bidusobanura ubundi mubaza ibyo muze nka mwarimu cyane ko ariko mubariza abandi birumvikana uriya mugani ikintu ushatse kuvuga ushatse kuvuga ngo ni ijambo ry'Imana ribibwa mu bantu ugasanga hari rigeze ku mutima wabaye umutima umwe ukakira ariko undi mutima ubundi umutima udafata ijambo ry'Imana niko kara Bibiliya yavugaga ariko umutima wakira ijambo ry'Imana kandi ugakora icyo iryo jambo ryavuze ni imbibe nziza bishobora kwera kandi bikanamera akara rero niba abantu bafata ijambo ry'Imana bakarijugunya niba baryakire niko kara kabisa ni nko guhinga muri kaburimbo hariya muri kaburimbo tubona imeze nka sima hakwera niho gukara reka nkubwire hari abantu b'inshuti zanjye twarasenganye Imana irababwira ngo umurimo mwari mumaze iminsi mukora ni itorero basengeragamo ngo mwarahingaga ngo mwari mumeze nk'abari guhinga muri kaburimbo ni itorero Imana yaranarisenyera risiribangana nubwo rikibaho wari bagiye guteranira
oya reka tubireke bataza kubyumva sinshaka kubyinjiramo ariko niho guhinga muri kaburimbo ntabwo ziriya batatu. Okay. Abadukurikiye mwese muri gukora subscribe, like, share ndetse na comment nimuza kuba mudukunze mukore like. Hanyuma niba utarakora subscribe ikore rwose, niba warayikoze tugusaba umugisha. Ndi kumwe n'abakozi b'Imana beza, umupapa n'umumama. Hanyuma nanjye mbakire ndi umupapa. Imana yagiriye neza. Kwiso ndeba. ariko impamvu nari ndi kukureba ntabwo ari uko bintunguye ndabizi ahubwo nari nshatse ibimenyetso kugira ngo ukomeze. bajya bavuga ngo bafite ibimenyetso birenze ibyo ari umupapa Uyu we ni umupapa. wari kureba ibyo ngibyo. Yabajya guhindura buri munsi. Yabajya guhindura buri munsi. Kubera ubyibuha izo ntoki zawe. Intoki zirabyibuha, umugore akajya umugore wanjye yararushye. Buri munsi ajya kongeza. Agiye inshuro enye. Umuntu ubyibuha intoki nawe cyangwa arabyibushye kweri. Buriya n'umusatsi uzabyibuha n'amatwi. Ubundi hari hari ibintu ubundi bitajya bibyibuha. Umusatsi, amatwi, intoki. Shaka kugira ngo intoki zizabyibuhe. Ubuze kumubaza. ariko intoki zirabyibuha ku bantu benshi. Urangana hano nibyo ariko. Abantu babyibushye benshi intoki zirabyibuha. N'umutwe ni munini. Noneho ubwo yabaye ntoya. Ya buri munsi. Bazayongereze vuba. Tugire umugisha rero wo kubana namwe muri iki kiganiro ariko museka. Ni byiza kubera ko rimwe na rimwe hari abantu badukurikira birumvikana wenda rimwe na rimwe bamwe bababaye. Undi hari abavuga butumwa wenda hari icyo mbabaza cyangwa se abapasiteri ariko ndaza gukoresha uvuga butumwa. Hari ugusanga mubwiriza abantu bashonje baburaye. Mama Shene arabizi yajyaga ajya mu ivuga butumwa mu cyaro ndetse no mu mujyi. Akagenda yambaye bazerishe. Hari umugore utazi n'igitenge cyawe niba gisini musazi. Utazi na musazi. Akamuhagarara imbere ya umugore yamwitega bati muhuriye urararenzwe. Ari gukoha. Uzabona mu iteraniro ari gukoha, ari guteta. Afite iho. Yari kumagira. Uzabibona uri ku ruhimbi. Bakwagiye ku ruhimbi. Ariko abantu bari imbere yawe barashonje, barayo bakubiswe, ntibaheruka gukora ku munwa, bambaye ibikunuka, nta sabune nta mavuta. Sibyo? Wowe uri imbere urimo uragira unashishira kunda. Uvuga kugira neza ku Imana. Bose bazatumva kimwe pasi. Erega naho bitaniye na rya jambo wigeze utubwira mu kanya. Wabwiye Mama Sharirene zaguye ku kara, izaguye mu mahwa, izaguye mu nzira, izaguye mu butaka bwiza. Hari ikintu kimwe tujya twibuka n'izaguye mu butaka bwiza ubwazo, ngo ntabwo zose zeze ijana. Ngo ahubwo ngo imwe ijana, ngo indi 30 hakomeza bavuga ngo bityo ni ukuvuga ngo harimo n'iya rizerume. Rero bavuze kugwa ku kara nyine ni kimwe yigeze asubiza ubwo ukizimukubitaho hari izigwa ku kara uwo watangiye uvuga ngo arampagiraho se urumva nta kara nyine uri buvuga nyine kandi ni boss wavuze ni Yesu wivugiye iryo jambo igihe cyose duhagaze tugiye kubwiriza izakara nawe yari yazibonye izakara ntizabura icya kabiri nizigwa mu mahu uzumve ngo niziba zakuze ariko abantu niyo ziri hejuru zikagwa mu butaka bwiza zigakura umuntu akatangira kugenda akajya kubwira ngo urabiharaye nuko n'amahwa hejuru ngo natwe tukitangira nuko twari tumeze wazinduka kare ngahaha ngo ni umuriro w'amashara ako ni akariro dore nuko bambura izo zitwa amahwa zirakura ngo ntabwo wigeze ndusha kugenda wa mwana we ceceka kuko batubwira iyo nama wawe uhaye iminsi baranabyaturaga kandi bitwa ngo nibo twasanze mu itorero niyo mahwa ni ukuvuga ngo zirakura ukizibwira zirakura ariko defo hejuru yazo hari amahwa hari ibizinika ngaho zizibeshye zirengaho wese suzizi zagiye zinigwa umuntu agahaguruka afite ububyutse ariko abo kumushyigikira akaba aribo bamunyunyuza amahwa akaniga kakaziniga umuntu agahita agategereza turi mu bihe bitoroshye
kuvuga ubutumwa mu gihe gikomeye nk'iki turimo. Nimvuga igihe gikomeye muraza kucyumva. Uyu munsi turakora ivugabutumwa nk'abavugabutumwa kuko nari umukozi w'Imana. Ibyo ariko hanyuma nk'abakozi b'Imana ese kuki ubivuga wana umusherene wewe urumva amasherene ayisere wayindi nuko nta cyigisho urabyo oya nzaba icyigisho umunsi muri uyu murimo ariko umurimo dukora wakomeye urakaze hanyuma tuza kugira ikibazo muba murimo muri abakozi b'Imana tuza kugira ikibazo cy'ivugabutumwa muri iyi minsi risa naho ijambo ry'Imana ry'ukuri ryabaye ingume. Ndibuze kwibaza ngo iyo urebanyije cyangwa ngo tugabanye ubwo biba bitangiye ikigendanye na personality n'umuntu ku giti cye. Umuntu ubwe ku giti cye ashobora kongera cyangwa ntiyongere. Gusa itegeko rya boss cyangwa rya Yesu mukuru riravuga ngo niwongera cyangwa ukagabanya hari ibyago bikurindiriye, kuko n'iyo waba uri umuhanuzi ivuga butumwa nawe ritaniye no guhanura umuntu. Mu Kirundi niko babyita guhanura. Nuko nigeze njyayo ndi guhanura umurundi akajya avuga ngo mvugishwa noneho mu Kinyarwanda iyo tuvuze ngo vugishwa noneho rero twe tuvuze ngo vugishwa mu Kinyarwanda murumva icyari cyo. Mu Kirundi rero ho ni nko kubwira ngo hanura. Rero nari mbushatse kuvuga yuko uwongereye cyangwa akagabanya umuhanuzi w'ibinyoma wanarama igihe gito. Ni Bibiliya yabivuze muri Ezekiyeli. Umuhanuzi w'ibinyoma niho murasoza ibyanditswe rero asabwa kurama igihe gito. So hari igice kigomba kongera ariko biri mu buryo bubiri. Hari abantu bakijijwe mu gihe kibi bituma bakizwa nabi. Reka ntange nk'urugero nk'iyo mbwirije ngo nuko Yesu abwira Petero ngo ajya ku nyanja ya Tiberiya ngo akihagera ngaroba igisamake ngo yishyure imisoro n'amahoro ngo mwene data uri kunyumva hari igifu cyawe kiri Nyabugogo ahari kiri quartier commercial ahari none narangiza akubwira izere Yesu Kristo n'umwami n'umucunguzi w'ubuzima bwawe ni uzatuma umenya igifu cyawe giherereye. Ndako iyi focus itumye umuntu akizwa. Tuvugisha ukuri uje kuroba igifi sifi nta kibura shaka byandi bamwe ngo riposte ngo ni ku giti cy'umuntu yengeye kuvuga niyo rero mpamvu ari yugiye niyo mpamvu mvuze mu murongo wanjye. Urumva ufashe uyu muntu wakishijwe gutya wari wahombye muri quartier commercial uzi cyaje gushaka kuri Yesu igifi cye kiri rya jambo rivuga ngo shaka ubwami bw'Imana no gukiranuka ibindi byongerera. Wazaza gushaka ifi rero waza gushaka inyongera nawe fotora uwo muntu. Kristo nawe hari igihe bimugoye ahantu bimugoreye ni hehe. Ibaze kugira ngo umuntu agusange muri boutique aza kubwira ngo nyongeze utamuzi ataguze nicyo kintu Mama Charlene hari icyigisho yari ari gutanga kuri Mama Charlene official cyavugaga uburyo umuntu ahuruduka akisanga mu bintu ngo atariyandikisha mukaba wajya muri kampani ngo narinze guhembera batazi igihe watangiriye akazi. Rero n'ibindi ni nk'ibyo uzi kubona umuntu aguhingutse nko muri boutique akaza ngo nyongeza utamubonye ataguza uhita uvuga akakoze ndagendesheje imodoka itwara abarwayi b'inderanda wanayihamagara tukavuga ko umuntu abaye none nicyo kibazo gihita kivuga. None uyu muntu ahise asezeranwa inyongera ataragura kuko ubutumwa yahawe in the beginning bwamutoje inyongera. So rero ni iki kibazo niyo mpamvu mvuze ngo ushobora gukizwa ugakizwa nabi mu gihe kiri biturutse ku byo wahawe. Uvuga butumwa uburyo yimura yakorwa ku rwego wenda bi social media kuko uyu munsi noneho ndabona social media YouTube hari ubwo wicara ugasanga n'irimo irakora cyane kuruta n'insengero. Rimwe na rimwe usanga hari ihangana ry'abakozi b'Imana kuko twe ntawe twibasirana nibwo bitureba ariko turavuga ivuga butumwa. Usanga rimwe na rimwe hataraho mugera mugatandukira umurongo mugendeye ku by'ijambo ry'Imana rivuga iyo habayemo guhangana hagati y'abakozi b'Imana n'abandi kandi bitwa ko bose bari mu ivuga butumwa. Okay. Ubundi nayo cyo guhamagara mu ntumwa ze harimo Yuda. Ubwo bishatse kuvuga ngo nimba Yesu yarahamagaye 12 hakazamo na Yuda wamugambaniye amuha kabizu amusoma
kandi yari yarayasenga. Mutagira ngo ni umuntu yatoye ataraye mu musozi. Muvuge ngo wenda yari amazi ngo yari yaraye. Nta birenze no muri twe harimo Yuda. Naho rero kuvuga ngo gutandukira, njyewe Imana impamagara njya mbwira abantu ngo ntabwo twaje dufunze mu ikarita imwe, ntabwo twaje turi amaduzeni afunze mu ikarita imwe abakozi b'Imana, buri wese afite aho yahuriye n'Imana. Noneho rero kuvuga ngo wenda batukisha izina ry'Imana cyangwa n'ibiki, wasanga atari nayo baje gukorera, kandi wasanga uwo bakorera barimo baramukorera. Ibyo ngibyo ntabwo tugomba kubireberaho, kuko abavuga mwami mwami, Bibiliya yavuze ko atari bo bazajya mu ijuru. Kandi n'abakorera shitani n'abinyuriramo bakayikorera ntibafite amahembe, ntibafite umurizo, nta n'ubwoya bafite, ntibafite ikarita, nta n'ubwo bafite ijiri. Nabo ni Bibiliya bakoresha, ni Yesu bakoresha, ni Imana bakoresha. Ubwo rero ariko twamubwiriza turarengana. Murarengana se muri inka? Imana si bare murekada, ntago murengana. Ujye utinya ikintu cyatumye Imana itakugira inka, ikaba itarakugize inkoko cyangwa ikugira impene. Uzi impamvu? Yakuremye ntikugira igisimba, ikaguhumekeramo umwuka w'ubugingo. Ngo maze iki? Ngo ni umwuka ugomba kukumenyesha icyiza n'ikibi. Hanyuma se uzavuga ngo abakozi b'Imana barimo kubatubura cyangwa bamwe bameze gutya tuzafata ibihe tureke ibihe? Iyo ugiye kurangura se, iyo bagiye kurangura ko bamenye ibyo barangura, ariko we ko bamenye ukuntu baca ku mupaka, ko bamenye ahantu barangurira ibya make, ko bamenye ukuntu umuntu yunguka agatera imbere, ko babanje gucuruza umunyu bakaba barageze muri Matewusi, ko bamenye gushaka ifeza n'izahabu, nibamenye no gushaka Imana bazayibona. Pasi, ijambo ry'Imana ngo riravuga, mwe mwasomye byinshi, mwe mazazwa byinshi, ubundi menye urubanza ruzahera ku bakozi b'Imana bafite byinshi, twe tuzagerwaho nyuma. Ikigenze nuko twese tuzabijyamo, mwageramo hagati. Pasi, urumva ngo ubwoko bwanjye bupfe buze kutamenya. Yego. Ikemera ko bupfa. Bishatse kuvuga. Bishatse kuvuga ko yabahaye amahirwe yo kumenya, ariko ntibamenye, bo bakabyanga. Erega Imana iguha imbaraga icyo uzikoresha ni wowe ukigena. Gutegeka kwa 2:8-18. Ibuka Uwiteka kuko ari we uguha imbaraga. Ubu si imbaraga ko wazibyukanye, ntiwazikoresheje ibyo ushaka, ari nayo mpamvu uri kudufashira ivugabutumwa. Ubu se iyo ushaka ntiwari kuzijyana mu kabari cyangwa kuzikoresha ibindi no guterana ingumi. None se ubuneye ingumi byaka urabiyo pinyasa ufite muri wowe harimo. Yego. Subona ko uvuga amagambo meza n'amabakurimo. Ushatse wayasohora, usohora yo washatse. Noneho rero iguha imbaraga ntiyaditamininze icyo uza kuzikoresha, choice ni yawe. Yes. So rero uzi gukora neza ntabikore, Yes. bimubera icyaha. Nukuvuga ngo kuba wahawe za mbaraga ngo uzibyaze umusaruro ntibibi, bikubera icyaha. Ariko Pasi, uzi ubwenge bwinshi. Kera ufata umwanzuro wo kujya gucuruza amagi, wari ubitewe n'iki? Na situation. Wabonaga nta wundi mwanzuro muri uyu mujyi, wabonaga nta yindi washobora Kuko si umuntu yabonetse arumwigisha gucungagira. Kugani se wavunika umuntu abikagusaba ngo Ngo munyigishe ukuntu ncumbagira nabo. Iyo ubuzima ubuzima burakuriyanta, situation navuze ngo imibereho bahagazemo. Abantu benshi ashobora kuba ngo buriya buzima sinabubamo. Nuko ufite ubwo urimo uri gukompeyaringa nabwo, ari wowe urimo nabwo wabubamo. Umuntu abona ubwo atabamo bitewe n'ubwo arimo, ubona ubwo utashobora bitewe n'ubwo urimo. Ariko iminsi ibasha kuguconga. Twiwacu twarakize duca ibintu, turanakena duca ibintu, dutwara ibikombe bibiri, cy'ubukire n'icy'ubukene, kandi byombi twari abambere mu mudugudu bimvuza biratwe. Byombi twabitwaye ari bibiri, icy'ubukire mu uwo mudugudu twari abambere, n'icy'ubukene tuba abambere. Rero
nibyo yakoresheje imvugo ngo ariko ubwo wavunika umuntu akakwigisha uko ucumbagira utangira bikugora shaho iminsi ikabikwemeza. Kandi mbibutse yuko Imana irema abantu babyumve duhagaze mu gitabo kambivuge nsomye igitabo kadusoma aya magambo y'Imana kugira ngo ibyo ngiye kuvuga wenda ari ngombwa tuzongera tubigire ikiganiro kwacu ariko abantu babyumve. Handitse ngo ariko noneho Uwiteka wakuremye wowe Yakobo, wakuremye wowe Yakobo kandi akakubumba wowe Isiraheli. Ufata n'izindi Bibiliya niyo zitaba ari urunyarwanda. Imana irema Yakobo ikabumba Isiraheli. Ariko pase hari igihe rimwe na rimwe natwe twabigishwa mu tugora urumva twe turi hano sibyo noneho tubwira abisiraheli ba Yakobo kuvuga Isiraheli ntabwo ari hano na Yakobo ntari hano. Reka tusobanure iki ngiki ntabwo Isiraheli niko yaremwe ariko aya mazina ni ay'umuntu umwe. Abisiraheli niwe Yakobo ariko mu ntango yitwaga Yakobo. Imaze kumukora bya bindi hahandi nimuba muri gusoma yaje guhura na marayika nyuma yo kwambutsa ibindi byose akirana nawe arangije aramuga ngo ndekuruti sinkure kurutampaye umugisha agera hakurura umutsi uko yagendaga birahinduka w'inyonga yitaka uko yagendaga birahinduka nabwo aravuga uti si ubwa mbere ncumbagiye afata ka gacumba kamurambikaho aramuga ngo ndagufata izuba ryake bakubone. Aramubaza ntese urashaka iki kumpendura izi yaramubwiye ngo ndashaka umugisha ahita amubwira ngo kuva uyu munsi rero ntabwo ukitwa Yakobo ukundi uzitwa Isiraheli ngo kuko waciranye ukanesha. Imana irema Yakobo ariko ikamubumbamo Isiraheli. Ibasha kukurema ufite ibintu biri raw material, irema raw material ikihinduramo final product. Ikurema umuntu ushobora kumureba akakubwira reka nkoreshe iwacu mu rusengero umukecuru umwe yari ari gushima Imana mu gihe yashimaga aravuga ngo nguza ahantu Imana yanyujije yari afite abantu yita impyisi noneho hashima Imana aravuga ngo naciye mu buzima ab'imfura nteganya ntibangaburira nguzi ko Imana yakoresheje impyisi yari umukecuru noneho naje kumenya nyuma ya tuje kuganira izo mpyisi ibyo byo naje kumuganiriza kuko si byari burangirira arambwira ngo ariko ngo abantu bose nabagize umwe nukuvuga ngo siko yahoze ahubwo niko yabumbwe. Amen. Nusura umuntu ukabona ngo yashashanye ngo utavaho utariye akaba yaguha n'ibyagaze niyo uzagenda umuvuga ntabwo ariko yahoze niko yabumbwe. Ntabwo ariko yaremwe niko yabumbwe. Hari ahantu kunyuza ukavuga ngo yaba nari nabibonye bituma ugeze iwawe uvuga ngo ndeka muhumwumbati wenda wari uwo guhekenya n'umunanira ntacyo ariko nawe umuhaye rero hari ukuremwa hari n'uko ubumbwa hari ukuremwa hari n'uko ubumbwa. Reka tugaruke hano turi mu ivugabutumwa ariko abantu bataza kugira ngo twatandukiriye rimwe na rimwe iyo tubaza ibintu si uko tuba tutabizi nk'uko mama Shayne yabivuze ariko hari n'ibyo tuba tutazi hari n'ibyo tuba dukeneye kumenya ibindi bisobanuro byimbitseho. Pasiteri wafashe umwanya ujya kwiga ibijyanye n'ivugabutumwa ko washaka kongera skills cyangwa se knowledge ku bintu wari uzi. Uyu munsi wenda mama Shayne akambwira ati ngewe nigishijwe n'umwuka w'Imana kandi arantoza anyigisha neza ndashaka ukomplain ibintu bihuze unye ukuntu yigishwa n'umwuka undi agafata umwanya akajya mu ishuri kugira ngo yige ibijyanye n'ivugabutumwa kandi mwese mukabiduha neza tukumva biri perfect. Ndabigusubiza muri ubu buryo abe ndakoresha ibyanditswe ariko ushire muri uze gukoresha ukuri utaza kugira ngo wenda mama Shayne umuvugiye nawe wivugire oya ndakoresha ibyanditswe kuko si igitangaza. Abantu babajije Petero
na Yohana mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa kane babateze imitego ishoboka iri logiko, basanga iyo logike hari abantu bayihawe nijoro. Noneho baravuga ngo ni gute aba bantu tubavuganye nabo tugakoresha terime ziri logiko, kuki ngo ariko bagiye deep ngo basanga barabanye na Yesu. Bishatse kuvuga ngo ubwabyo kubana na Yesu birimo ubundi bwenge iyo ari we wakiriye. Sinzi icyo mvugaho ni buryo. Niyo mpamvu umuntu wese Imana ihamagaye ikakubumba, nabyo ni ishuri. Iyo imaze kukwibumbira ngo ikakunyuza ngo mu ifeza ngo uvemo ngo nk'izahabu, ikakunyuza mu ruganda 48 muri Yesaya 10, ngo ikakwicurira, uvanamo icyo kuvuga. Ntuzavanamo France wenda biturutse ko ibyo wiga gatari cyo, ntuzavanamo icyongereza uzajya kukiga nyuma, ntuzavanamo, ariko yaguha icyo uvuga. Mu kukubumba ikubumbisha ibyo uzaha abantu, kandi yari ibyawe atari ibitirano, kuko kuri ubu baranabitira. Yari ibyawe atari ibitirano, ubikurikira yumva hari ibyo wavanagamo byamufasha. N'uri gukurikira biriya nawe akumva hari ibyo wavanye iyo byamufasha. So ni icy'ingenzi yuko tumenya yuko Kristo ubwo arigisha n'ibyo twiga bikigisha, kandi byose bigafatikanyiriza hamwe kutuzanira ibyiza. Wagiye kwiga teology? N'ibisanzwe byose ndabyiga. Amashe wowe utagiye? Ayibamo. Byabona ntarize. Ubwo ndavuga pastor yagiyeyo, wowe utagiye? Ndaho urugero. Unono sikutanga urugero. We aha. Inamba. Ugomba kubigira byose. Urakoze. Urumva impamvu kuki azajyayo? Ni ugutunganya cya kintu cye. Umunyamuhamagaro yiga teology, ariko kwiga teology ntibizana umuhamagaro. Ni ibintu bibi. Dukangura abantu tubibutsa ngo kwiga teology ntibizana umuhamagaro, ariko umunyamuhamagaro akwiye kwiga teology. Akwiye. Ntabwo yagumana byose. Kwiye mama. Yanabigumana ariko ubundi yende gutya hari icyo nawe. Bya bintu hazamukamo uburyo bwiza bwo kubigeza kuba ugomba kubigeza ku murongo neza, kubera yuko ya teology kizakuzanamo hari ibintu umwuka wera yarangije kuguha, hari n'ibintu by'amateka asanzwe bizagufasha kugira ngo utange bya bintu mu mwimerere wabyo. Mama Shirley, ngo nimenye ukuri kuzabatura no kuhekura mukaya turaza kujya ku musozo. Ukuri n'ukuri nyine guturuka ku Mwami Imana. None si umunsi mu rusengero iwanya usengera ko bucya mu gitondo umuntu aganura bigakunda, hazera akavuga ati uretse urakuru ejo aganura bigakunda, bikarangira hari abamwemera n'abatamwemera bakamukurikira, urumva, kubera ko yabihanura bigakunda, akagenda akajya gushinga itorero. Hanyuma se kuvuga ngo wenda wahanuye mu rusengero ntibikunde nibyo bituma bajya gushinga amatorero? Nagira ngo dufatanye tumenye impamvu umuntu yifata none akava mu itorero akagenda akajya gushinga irye. Reka nkubwire ibintu bikunda kuvana abantu mu itorero. Umuntu ashobora kuva mu itorero sinciye imanza kubw'umuhamagara Imana imushakamo ahandi. Turi mu ivugabutumwa. Yego. Umuntu ashobora kuva mu itorero kubwo kujya gushaka icyubahiro kiruta icyo afite. Umuntu ashobora kuva mu itorero kubw'indaya yamunaniye ashaka kubona amafaranga byihuse. Ni ibintu bitatu rero. Ntabwo abantu bose bavuye mu itorero bavuyemo kubera impamvu imwe. Hari abantu Imana yabonye ko imihamagaro yabo itazaguma gukoraho, ibona yuko bagomba kujya gushinga amatorero. Abo ni nimbarwa pe, bagiye kubw'umuhamagaro. Hari abandi rero yicara hati nge nibama icyubahiro, ngende umuntu ndahanura iteraniro nkarinyeganyeza, akasohorwa n'ubwibone no gushaka icyubahiro kiruta icyo afite. None bagusuzuguye bande
abaguhagarariye mu rusengero. ninde muntu wagusuzugura akagusuzugurira agasuzuguro karuta ko basuzuguye Yesu? Ushaka kubahwa nkande se? Umuntu ushaka icyubahiro kiruta icya Yesu wazuraga abapfuye, ubwo ubundi uwo ni uwahe? Ahubwo umuntu uzasohoka ngo kuko yasuzuguwe bamwitege. Ahubwo se udasuzuguwe waba uri umukozi w'Imana? Oya, utaranabaye umwana ntabwo uzaba umubyeyi mwiza. Si icyo. Utarabaye umwana mwiza ntuzaba n'umubyeyi mwiza. Ntibishoboka. Umva Imana iguha umugisha, ndumva navuge nikora hano uko turi muri corona. Utarabaye umwana mwiza ntabwo uzaba umubyeyi. Noneho ikindi, hari igihe umuntu agira impano, nagiye mbibona amaso yanjye arabibonye, akagira impano mu itorero, ni umunyempano, ariko nubwo ari umunyempano ntabwo agomba gusumba pasiteri ngo amuyobore. Akumva ko kuba afite impano rero agomba no kuyobora abashumba, akabamara n'abapasiteri, ibintu byose akabyigarurira, kandi kugira impano ugira aho ugarukira. Agashaka kuba umuhanuzi, agashaka no kuba umudiyakoni, agashaka kuba na potre, agashaka no kuba pasiteri, agashaka no kuba umushumba. Ntabwo bishoboka. Noneho yabona utari n'ushaka no wibagiweho n'ushaka no kubara amaturo. Nuko ngo nahanuye hinjira menshi. Yakigira uwa danje rero, bagashaka kumubwira ati gendera ku murongo, ati wapi. Yabona amatelefone yuzuye muri telefone niwe bahamagara, yabona ukuntu icyumba iyo yabwirije abantu bagira ububyutse kubera Imana, kandi burya abantu baranibeshya cyane. Akavuga ati ndi umudanje nishinga itorero, bazankurikira ari benshi. Kandi icyo kintu ni amakosa akomeye. Burya niyo mpamvu abantu benshi bagiye bashinga amatorero, amavuta yagiye bashirana. Kubera iki? Imana yaduhaye amavuta yo kugira ngo bitugirire umumaro, tugirire umumaro n'abandi. Ntabwo yaduhaye amavuta yo kubyaza umusaruro mu nyungu zacu. Pasiteri w'umuhanuzi kandi ukaba na pasiteri, uyu munsi iyo urebye ni ngombwa ko tubona ibitangaza, kugira ngo tubone igitangaza, kugira ngo tugunde twizere Kristo. Dushaka twakwizera nta gitangaza tubonye, kubera icyo haba bitangaza biberaho bandi. So ndabivuga mu buryo buri biblique. Ubundi abatizejwe n'ijambo bagomba kwizezwa n'imirimo. Umuntu wese utabashije kwizezwa ku bw'ijambo akwiye kubona imirimo. None kuvuga ngo igitangaza nagikonseya cyane ku muntu utizejwe n'ijambo. Uyu munsi kugira ngo umuntu yizere ntabwo hakenewe igitangaza. Kandi n'ibitangaza ntabwo bituma umuntu yizera. Oya, abantu benshi ni urugero, ureba ibitangaza Imana yakoreye Abisiraheli ntibyabahinduye. Uzi yuko bageze imbere ahubwo batangiye kubwira Mose baramwataka. Uzi ko ibitangaza yaba byatumaga byari butume bizera, ugira ngo bariya bari butume ubutaka busatuka kugira ngo bubamire. Ugira ngo urusaku rwo kuzengereza Mose n'Imana babonye bamubwira ngo watuvaniye iki muri Egiputa, bazi byabayeyo, bari bumwatake ngo bamuzengereze. Uko ni ukwizera kuba kukiri gutoya, gutegereza kubona Imana kuko yakoze. Ariko Kristo yarigarutseho mu gitabo cya Yohana 20:22, aho yavuze ari kubwira Toma ngo uburezeye mbese kuko mbonye. Uyibuka ijambo yari yavuze ngo nyine ntamubona n'amaso yanjye, ngo mwirebere. Kandi nabwo nimubona ntagomba kumvira, birasaba kanyereka ibiganza nkajomba mu rutoki. Kandi nabwo nimbibona ngo hari ahandi nkibuka mu rubavu, naho nkoremo gahita mutungura mu gituma. Akimugwa gituma aramubwira ngo arababwira ngo amahoro y'Imana bane nawe. Ngahita hamagara Tomasi akimubona yumvisha amagambo amubwiye ngo abona kwizera, aramubwira ngo ariko hahirwa uwizeye atarabona. Ntiyaguhari hakwiye igitangaza kugira wizere. Turi mu ivugabutumwa pasiteri. Ijambo turaza kugana ku musozo mu kanya gato cyane, turi kugana ku musozo, ariko nzakunda cyane ko tujya twicarana. Urumva, niba twavuze ku ivugabutumwa, ndashaka ubutaha tuzareba n'ikindi kugira ngo bize kudufasha abadukurikiye mwese aho muri comment muze kubaza abakozi b'Imana ibibazo, nawe ndi kubabariza nanjye nibariza. Pase iyo ngo ijambo ry'Imana rivuga ngo
ngo mubahe amata y'umwuka adafunguye. Ndibuze hari n'ikindi kimwe ariko ndibuze guhera kuri cyo. Ngo mubahe amata y'umwuka adafunguye. Ni bande? Amata ni ayahe bakwiriye guhabwa? Wenda reka mbanze nsubira inyuma ku kintu twatufuyeho kugira kidateza confusion. Igitangaza si gituma umuntu yizera, ariko ku mukristo igitangaza kirakenewe. Ariko si cyo kugira ngo wizere, ahubwo wizeye akwiye kugikorerwa. Ariko si cyo kugira wizere, ibyo babyumva. Avuze ni mu gitabo cy'Abaheburayo 5:11 ngo dufite byinshi byo kumumenyaho, ariko turahinduka tugasubira muri bya bindi bya mbere by'ibanze, tugezaho ngo dutungwa n'amata ni rya jambo adafunguye. Ni ukuvuga ngo ni umuntu ukwiye kurerwa, wigishijwe, ariko nubwo yigishijwe ngo yasubiye mu bya mbere, ngaho akwiye kongera kwigishwa gutandukanya ikibi n'icyiza. Ariko twari dufite byinshi byo kumumenyaho, ntabwo twari dukwiye guha amata kwigisha gutandukanya ikibi n'icyiza nyuma y'aho ubimenye, ahubwo wagahindutse kugira ngo ukomeze wigishwa ibindi. So rero iyo ukibaye ngo nk'umwana, impamvu mbashije kugira gutyo ni uko mbonye igihe cyatsa nk'icyadusize, bo nibatangira gusoma barabyumva biri clear. Iyo ubaye umwana bigusaba ngo bafatire gutya, hakuzi kurera umwana ntakure, ukabona ko abayeho nk'utazi gutandukanya icyatsi n'ururo, ntakure. Ariko tukarenga tugasubirira, haba hari byinshi byo dukwiye kumenya ku Mana. Mama Chanel, ijambo ry'Imana rivuze ngo gusubira inyuma ngo ni nk'imbwa isubiye ku birutsi. Urarizi? Kubera iki? Ubundi iyo tumaze kwihana ukanatura biba bimeze nk'umuntu uri kuruka ibintu bibi. Ibirutsi bisobanuye umwanda, ukabiruka, ukaruka ubusambanyi, ukaruka ubugome, ukaruka ubutindi. Kwihana ubundi niyo umuntu ari kurota arimo araruka, ni ukwihana. Hanyuma rero bya bintu wihaniye, iyo usubiye inyuma ukabisubiramo, wowe wagiye kongera kurya bya birutsi warutse. Urumva ukuntu bibiri bihuza ni ibintu bibi cyane. Ibaze kuruka ibirutsi naho byaba ari ibyawe biba ari bibi. Ngaho rero bishyire mu gakombe cyangwa ku isahani wongere ubirye. Ni ku ijambo ry'Imana rigereranya n'umuntu. Niko biba bimeze. Ni umuntu wihannye akava mu byaha, ariko nyuma akongera kubisubiramo. Ni Pawulo yanakoresheje imvugo abwira Abagalatiya ngo mw'Abagalatiya b'abapfapfa mwe, ninde wabaruze? Mwarogewe. Yari kwibaza ibi uburozi bariye butarutse. Bwoko kiko. Pasi subiza ibibazo biri imbere ko dutaha. Umwana aravutse nk'uwa Mama Chanel cyangwa uwawe, avukiye mu rusengero, atojejwe na mama we cyangwa na papa we kujya mu rusengero, abaye muri Sunday school nk'uko wayibayemo, arakuze. Ubundi uwo mwana azatura ryari, asobanukiwe n'ibyo kwatura ibyo ari byo, benshi bakijijwe gutyo, ntatura ubundi azatura iki? Icyo ni icya mbere. Icya nyuma kugira ngo dusoze usubize rimwe kuko biraza kunezeza. Iyo birivuze ngo umugore azakizwa mu ibyaha, ndabanza gusubiza icyo kintu kigenda. Ngewe bivuze n'iki? Nge sinzi papa atari pasiteri. Uri kwibero uzi papa ari pasiteri? Ngewe nciye ubwenge nasanze ari bamwimika sigo nari mpaye. Naciye ubwenge nsanga yarimitswe, kuko yatangiye ivugabutumwa muri 78. Nge rero nagiye guca ubwenge yaramaze guhabwa inshingano z'ubupasiteri. Uwo mwana rero n'ubundi akurira aho ngaho, ariko agira igimunsi Kristo amwakira nkawe. Kwatura ntabwo abantu bakwiye gusubira hanze ngo bagiye gushaka y'ibyaha, kuko nta muntu w'umweru ubaho. Umwuka wera aragusura nubwo wakuriye muri Sunday school ukakira Kristo nk'umwami n'umucunguzi w'ubuzima bwawe. Iyo bitabaye ibyo yaba ari Imana ya koperative, kandi nta mana yishyira hamwe ibaho. Reka basubire bakora ibyaha bazagarukira umwuka azaba. Ntabwo ari gusubira. Niyo mpamvu mvuze ngo ntusubireho ngo ujye gutara ubuhamya.
ngo uvuge ngo naricaga, ngo uvuge ngo naribaga, ngo uvuge ngo nagiraga gute. No, nagize umunsi wanjye wo kwakira Kristo, Umwuka Wera aranjanjagura. Uzi yuko mu bihumbi bibiri na gatatu nibwo nujujwe, ariko wujujwe iki? nuzuzwa Umwuka Wera. Tuzabigarukaho. Twatangiye tuwusaba turi 17, huzuzwa 8, nsigara mu batujujwe. Huzuzwa 7, huzuzwa kwari 14, huzuzwa abandi 4, nsigara mu basigaye. Twagezeho dusigara turi 2, korari yacu isubiramo, huzuzwa ngewe, uwo wundi umwe arasigara, ahita wabivamo, ni umukarasi Kibungo. Ariko niki nari nshatse kukubwira, erega hari n'ibintu bisigaye biriho, ubundi twebwe tunagikizwa. Umuntu yashakaga kuzuzwa Umwuka Wera, icyo kibatsi cyo kuvuga ngo ndashaka kuzuzwa, kuko kuzuzwa no guhabwa Umwuka Wera, bafite Umwuka Wera abadukurikiye babyumve, ariko benshi ntibaruzuzwa. Okay, nabyo tuzabigarukaho. Ibyo byaba ikindi kiganiro. Nabyo tuzabigarukaho. Uburyo umudamu agomba gukizwa bikomoka mu gitabo cy'Itangiriro. Nubwo hari ikintu nyuma yaho mu Itangiriro tubonye inzoka ibashije gusuka Eva, kuko Adamu yari yamusize wenyine, inzoka iramushuka. Bagiye bagira ibintu bibiri, bagiye bagira, nkoreshe ngaruke gato, mbese barangije bahawe ibihano bingana n'uko basuzuguye Imana, kuko no kuva na kera nta muntu wigeze usaza Imana ngo arenge ku mategeko ntabone ingaruka. So rero hari ingaruka, n'ibyari umugore ukugukizwa kuri kuvugwa ni ukubona icyo yashakaga. Sinzi wenda niba ntago bavuga ngo gukizwa si ukwakira Kristo hakuvugwa, ntago ari ukwakira Kristo nk'umwami n'umucunguzi w'ubuzima bwawe, ahubwo ku mugabo, nubwo abagore basigaye badufasha igikapu cyacu. Igikapu ni iki? Igikapu cyacu cyari gushaka ibyo gutunga urugo. N'abagore b'abagabo tubona. Noneho akajya ababara, akajya azengerezwa nuko yabyaye, ariko abo uyu munsi bo baranadufasha kwikorera bya bikapu byacu, bakaza tugafatikana. Iri kizwa ryari riri kuvuga ni ukuvuga ngo ukennye umwana uzakizwa n'umubabaro wawe. Bapasura ubundi, bapasura wabyara neza, ariko uzabona icyo ubabaye nawe icyunzwe cyaje. Ntabwo ari ukuvuga ngo irikizwa su abagore babyaye mutagira ngo mwarangije kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umucunguzi. Bibiliya yaravuze ngo ubyaye ngo uri gukizwa. Nageze ahantu nsanga umuntu mwari kubisobanurira abantu ngo umugore yigize nabi, ngo yigize inshinzi, iyo niyo bavuga. Undi aramubwira ngo mwihorere, ngo nagera ku iseta azakizwa. Ubundi ngo umugore akizwa rimwe ari uko ageze ku gise ngo nibwo akizwa. Ariko numva mbaye confused, so numva nyine sinsobanukiwe, numva umuntu afitemo ubujiji, ndavuga no butanzamushaka. Yaba ari ugutega iminsi, ariko aradukurikiye none yaba ari icyo nyine. Akazaze tubige dipu gukizwaho mu kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umucunguzi w'ubuzima bwawe, nicyo bita gukizwa. Okay, tuzakigarukaho. Inshuti zacu badukurikiye, turi kumwe n'umumama n'umupapa, ariko mama Charlene byose arabifite, kubera ko agenda nijoro, agenda nimugoroba, agenda mu gitondo, yabaye mu ivugabutumwa cyane. Kera twari tuzi ko baba mu ivugabutumwa, tuganiye ku musozo n'ikibazo cya nyuma mwese muri buze kugarukaho. Kera wasangaga tuzi ko ari abagabo, iyo bakoraga ibiterane mu misozi naye hose, duhereye hano nyine ukuntu ubutumwa bwatangiye, wenda nubwo bamwe twari tutaravuka, ariko twumvaga ko hahaye ibiterane bikomeye, abantu bagiye ku musozi runaka, bateraniye Huye ku musozi, urumva, ukumva ko n'abantu bavuye Gikongo bamanutse bakaza Huye, urumva, muri cya giterane benshi bagakizwa. Ariko tuzi ko irivuga butumwa ryakoraga abagabo kuruta abagore nyine.
aba bagore ahangaha ntibari bazwi cyane. Pastor, uyu munsi habayemo iyihe mpinduka? Ni ikihe cyiza cyabayemo, ni ikihe kibi cyabayemo, aho ubona ko n'abagore bagiye muri rya vugabutumwa bisa naho imirongo yose yafungutse? Ubundi yafunguwe nande ko n'ubundi icyo gihe tutabona abagore barayifunze? Ndagusubiza mvunaguye ku mpamvu nubwo byakabaye birebire ibibazo byawe ariko ndavunagura uzagira ikibazo azandika kugira tuzamusubize neza. So ntago ari uko icyo gihe uri kuvugamo abagore batari bemewe, ni ryari icyo gihe uri kuvuga mu itangira ry'umurimo. Iyo umuntu mu cyo bita ivugabutumwa ryo ubona uno munsi, nta eglise n'imwe kugeza ku yo ncumbi idafite ingaruka z'ubukoroni, kugeza ku yo ncumbi. Abantu banyumve neza, niyo mpamvu nkoresheje iyo mvugo. Nta nimwe utarasangamo ibisigisigi by'ubukoroni. Nshatse kuvuga iki? Iyo umuntu yakwicazaga gutyo kumungana, umwe babiri batatu, yakwigishaga ivugabutumwa cyangwa umurimo w'Imana, ukakira Yesu Kristo umwana n'umucunguzi w'ubuzima bwawe, ntibagusabaga kubiceceka. Wahitaga uhaguruka uwo mwanya bakakubwira ngo tukubone mu Rwanda, tukubone mu Burundi, tukubone muri Kongo, tukagenda. Ntabwo aba bantu bateruraga ubu butumwa babujyanye, babaga bafite byinshi bazi muri Bibiliya. Bigishwaga Kristo kumwakira no kumwizera uwo mwanya. Ibyo byatumaga baguhaye Bibiliya bakanakubwira ngo mu gihe ukiyoboye, icyo gihe abakristo barindwaga iki gitabo. Kubera ko iyo wamaraga urusoma uyikangaga ejo ibyo wasomye ugatanga ibingana n'ubumenyi ufite. Ariko icyo bo bahanganaga nacyo ni ukugira abantu bakire Yesu Kristo nk'umwami n'umucunguzi w'ubuzima bwabo. Nuko ngo rero nagera iyo yaga yiswe ko yageze ku ijambo rivuga ngo abagore ngo nibacecekere mu ikoraniro, uwamubwiye ngo jyana ubutumwa bwiza abamufashije batamusobanuriye impamvu yo guceceka, mu rusengero akahava akahahinguka akahasoma, mwa bagore mwe nimuceceke. Ntiyazi impamvu babibwiwe, ariko byabwiwe nde? Pawulo yabibwiye Abakorino, kuko Bibiliya iyi bari bajyanye yari irimo umuco, irimo imyizerere, irimo n'agakiza. Icyo gihe rero abo bagore babwirwaga guceceka. Wowe wabisomye ntuzi impamvu byavuzwe, kuko hari ibintu umuntu yitaho kugira ngo atange ijambo ry'Imana atayibeshye. Ninde uvuga? Ugomba kubanza kumenya ninde uvuga, ninde ubwirwa, ukibaza ibibazo byose biri kuri ninde. Icya kabiri ukavuga ngo ryari. Icya gatatu hehe, kubera iki, gute. Ibyo byose iyo umaze kumenya ngo kubera iki, ryari, ibyo byose biguha igipimo cyo kumenya ngo ibi bintu byavugwaga ku yihe mpamvu. Rero ibyo iyo utabyibajije iteka kubekera Bibiliya bizakorohera. Impamvu bizakorohera nta yindi, uzahita usoma rya cyanditswe kivuga ngo abagore nibacecekere mu ikoraniro, ufite ikibazo akibaza umugabo we bageze mu rugo. Ariko kuki Pawulo ari kuvuga iri jambo? Ari kuribwira Abakorino. 80% y'itorero ry'Abakorino bari abarizi, kandi abigaga cyane bari opposite natwe. Abigaga cyane b'icyo gihe bari abagore, biturutse ku bigendanye muzi by'ibigendanye n'ikigirwamana cya Rutemi n'ibiki na Diane. Nta mugore w'umugiriki utari ufite icyo yemeza. Noneho iyo wamuhagarara imbere uri umugabo ugashaka kubabeshya, banagiraga umuco. Uyu muco wabo w'Abagiriki utandukanye n'umuco w'Abayuda. Umugore n'umugabo baricarana. Iyo rero washakaga kubabeshya muri public, baravugaga ngo umva sheri ntatubeshye, bagatereza conflict aho, bakavuga tumureka abeshye abantu ibi bintu babijyane. Pawulo rero abona iryo torero ritazakunda, niyo mpamvu yababwiye ngo ariko mwa bagore, abagore nibacecekere mu ikoraniro. Izo discussion
izo discussion nimujya kugira ibyo muvugana n'abagabo banyu mubikorere iwanyu. Noneho urumva context ya Pawulo, wowe wagifashe gutya bakakiguha ngo genda, ntuzi nukimara ukigisoma muzafata abagore mubashyira, ahubwo nuba Imana igeze kure isobanurira abantu. Ubundi umugore yabaga, n'ubu dufite bene wacu bakicyapuri ku muco, kuko mu muco bavugaga ngo nibabe inyumiriye mubashare buzura uwo gukorera Imana. turashoje turatashye, ariko nagira ngo wenda uwo dusubize tugana ku musozo. Paseri yaduhaye cyanyuma ndetse kiranadufasha. Nagira ngo wowe twibwirire ukurikije uko icyo gihe abagore bashyirwaga hariya, uyu munsi noneho mukaba mujya ku ruhimbi, ivugabutumwa rikava muri mwe, Imana ikanyuza muri mwe. None uyu munsi mwe uhagarariye abandi bose bagenzi bawe, harimo abapasiteri, uretse ko we ntunabyemeranya wowe nawe wenda ushobora kuvuga njye sinawe umugore w'umupasiteri, ariko noneho uyu munsi urebye urwego muriho rw'ivugabutumwa tugana ku musozo, murufata ku ruhe rwego? kuvuga ngo urwego abagore bari bose ni ibyo kwirirwa mbitangariza abantu, kandi umunezero mufite muri mwe. Umunezero ntabwo umunezero mfite ari uko tugeze ku rwego rushimishije, kubera yuko naho rura rwego utarugeramo, kuba Yesu yaremeye kuvukira mu mugore byonyine n'iyo ibi bitabaho, akaba yaremeye tukabyara Yesu, tukabyara abaperezida, tukabyara abandi. Ariko utazajya imbere y'abagabo ngo uhagarare ugire icyo uvuga, ariko udashobora kujya imbere y'abagabo uri umugore ngo uhagarare ugire icyo uvuga. Erega igihe ni cyacyo, buriya iyo nza kuba ndi muri icyo gihe nari kubyakira, kimwe nuko n'ubundi hari ibindi duhura nabyo kandi twabyakiriye, no kuba abagabo tukaba n'abagore nabyo twarabyakiriye, n'ibyo rero nabyo twari kubyakira, ntibyari kuba birenze. Gusa Yesu yagira ngo abereke, urumva ntabwo nari ntegereje nabeho rero rakabonye ngabo kajyana. Reka tubashimire mwese abadukurikiye. Ubutane dutumira aba bantu bose, abakozi b'Imana bari imbere yacu. Tuzagaruka ku Isiraheli n'abanyamahanga hagati aho ngaho. Jado icyo tuzakora. Imana umugisha rero, mwakoze cyane. Reka mbashimire by'umwihariko, nshimire n'abadufashije ku buhanga bw'ibyuma, amajwi n'amashusho akabageraho neza. Hari message ya nyuma rufite? Oya, nta kidasanzwe kindi, bagume ku mwami Imana kandi bakomeze batange iryo turo kuri iyi channel ya Shobozwa byose. Bohereza ryo gutanga share no comment. Hari amafaranga twatse, ni share na comment na subscribe. Ni iryo turo dushaka kuri Shobozwa byose. Bajye bakurikirana ibiganiro by'uyu mukozi w'Imana, afite amagambo y'ubuhanga n'ubwenge. Ntabwo atubura. Umuntu ashatse kujya mu ijuru no kugira ubwenge bwinshi, atajya no mu ishuri yajya kuri Shobozwa byose. Ndabashimiye. Nakoze cyane. Nawe uranshimira nanjye? Turagushimiye cyane bikomeye. Abadiyakoni batuzanira amazi cyangwa icyayi. Yego. Amen. Amen.